tujye gukomeza gusoma igice cya gatanu n'ubundi cya Matayo tugeze ku murongo wa 33 vango ntukarahire. Kandi mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukarahire ibinyoma, ahubwo uzakorere Umwami Imana ibyo wayirahiriye. Ariko jyeweho ndababwira kutarahira rwose naho ryaba ijuru, kuko ari ryo ntebe y'Imana, cyangwa isi kuko ariyo ntebe y'ibirenge byayo, cyangwa Yerusalemu kuko ari ururembo rw'umwami ukomeye. Kandi ntuzarahire umutwe wawe, kuko utazabasha kweza agasatsi kamwe, cyangwa ngo ukirabuze. Ahubwo ijambo ryanyu ribe oya, ibirenze ibyo bituruka ku mubi. Dusubiremo. Ahubwo ijambo ryanyu ribe oya, ibirenze ibyo bituruka ku mubi. Hano itegeko ryavuga ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugira ubusa izina rye. Niho babuzanyaga mu by'ukuri kurahira, ariko Yesu hano aragaragaza yuko bavuga ngo ntukarahire mu binyoma, ntukarahire ibinyoma. Ariko Yesu none aravuze ngo ntukarahire rwose. Umwana w'Imana akwiriye nyine kuba ari umunyakuri, abyiyiziho ndetse n'abandi babizi, ku buryo kugira ngo abantu bemere ko arimo kuvugisha ukuri atakabaye arahira. Ngo ahubwo igisubizo cyacu kibe yego cyangwa oya. Icyo utazi nyine ubwo ni ukuvuga ngo ni oya, icyo uzi wahagazeho kikaba yego, cyangwa se icyo wemeye gukora kikaba yego, icyo utari bukore kikaba oya. Nta bindi bisobanuro, nta ndahiro ngo kuko ngo ibindi byose bituruka ku mubi. Imana tugirire neza, twumve icyo ivuga mu mategeko yayo. Twabonye ko aya mategeko yahawe abana b'Imana kugira ngo birinde ndetse uru rugendo rugana mu ijuru tugende tuyitondera, tudakora nk'ibyo mu mahanga dukikije, cyangwa se abapagani batarasobanukirwa n'iby'urugendo rujya mu ijuru bakora. Tugende nk'abana b'umucyo, tutagenda nk'abari mu mwijima. Rero n'uyu munsi wa none Imana idushoboze kutarahira, ahubwo tuvuge kuri, tube abanyakuri. Niba ari yego ibe yego, niba ari oya ibe oya, ibindi byose tubyirinde. Murakoze.